nongeye kuguha ikaze kuri uyu muyoboro jidesi uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo abagize umwandiko runaka cyangwa se imyandiko runaka mba nagutoranyirije. Gusa uyu munsi ndagusaba kwihanganira iri jwi kubera ndimo kuvugira muri FM. Ibicurane byabizanye biseguyeho. Uyu munsi turi mu nsigamigani ebyiri zigira ziti arashaka ibya Macigata no kuruhira Nyandi. Macigata ninde? Gushaka ibye ni gute? Hanyuma kuruhira Nyandi byo ni gute? Nyandi ni muntu ki? Ikaze kuri umuyoboro jidesi uburyohe bw'imyandiko urabyumva ku buryo burambuye. Duhere kuri insigamigani igira iti arashaka ibya Macigata. Arashaka ibya Macigata ni umugani baca iyo babonye umuntu umaranira ibyo atahawe ashaka kugwiza indonke y'ikirenga nibwo bagira bati arashaka ibya Macigata. Wakomotse kuri Macigata w'i Remera rya Bufundu ahahoze ari Gikongoro ahahinga umwaka w'1500. Macigata uwo nguwo yari umuhinza amaze kuneshwa ku buhinza akomeza gutwarira Mutara Semugeshi ubufundu n'uburoha, amaze kubugarura abimutwarira by'ubuyoboke kuko aneshejwe ku buhinza. Bitinze yibagirwa ko bitakiri ibye bwite nka mbere, ntiyatanga amakoro n'indi mirimo yatangwaga ibwami. Byiberaho bisa n'ibitazwi. Bukeye Murigo umuhungu wa Mukire uyu wicishijwe intorezo ye ayikubiswe na Ruganzu ariyo Rwamukire y'ibwami, agandisha ikinyaga cyose arakigarurira. Amaze kukigarurira inkuru igera kuri Semugeshi, abatasi bavuga ko Murigo yigaruriye ibya Semukire, bamwe bakavuga ko inama ifatanije na Macigata. Nibwo Semugeshi ageze ingabo zo gutera kwa Murigo. Ingabo ziratabara ariko Semugeshi abuza uburoha n'ubufundu gutabara mu kinyaga kuko bakekaga ko Macigata afatanije nabo uko abatasi bamwe babihwihwisaga. Abatasi burya barahwihwisa ntibisanzwe. Nuko ingabo za Semugeshi zirikora zitera Murigo. Zigezeyo ziraneshwa. Haba icyorezo kitavugwa mu z'ibwami. Abavuzi b'amacumu baza kubwira Semugeshi uko baneshejwe nuko habaye icyorezo mu ngabo. Biramubabaza cyane. Muri icyo kirirarira abanzi ba Macigata babona urwaho rwo kumurega bati si abanyakinyaga banesheje ingabo zawe ahubwo bari bavanze n'abafundu n'abaroha. Bongamo bati kandi reka Macigata akwiture ni wowe wabimuteye. Umuntu wanesheje ukamurekera ibihugu yatwaraga ngo ntabigutwarire. Semugeshi abyumva nk'ukuri, ateranya abatware b'imitwe y'ingabo n'abahungu b'ibwami, abaraza inkera yo kongera gutera mu kinyaga, ati nimunshakire ingororano umuntu wese uzaba intwari mu kinyaga akwiye kuzagororerwa. Habanza abatware hakavamo umwe ati nijya uzatsinda ikinyaga nice Murigo, nintamwica nzamufata mpiri mukuzanire, ati nayo ingororano uzampa ibya Macigata. Bose bakurikirana bavuga batyo ndetse n'abahungu b'ibwami bibuko. Imihigo icutse barashenguruka. Ku wundi munsi abatware baraza inkera, umwe ukwe undi ukwe, bahigira kuzaba intwari zizarusha indi mitwe. Abahungu b'ibwami nabo babigenza batyo. Nuko bukeye ikinyaga kiraterwa ngo bakirasanamo inkundura itarora inyuma kuko buri wese yaharaniraga kuzagororerwa ibya Macigata. Ikinyaga kiratsindwa ariko Murigo ntiyafatwa, aracika acikira i Bunyabungo hakurya i Bukavu. Ingabo ziratabaruka. Zigeze ibwami nanone Semugeshi araza inkera y'ingororano, batangira guhiga. Hakavamo umwe akavuga ibigwi bye, bagasanga yahabaye intwari ariko atashyikiriye Murigo. Ukurikiyeho nawe bikabuko n'abahungu b'ibwami bibuko. Semugeshi bimubera urutwe, abura uwo yagororera ibya Macigata n'uwo yareka, apfa kugoragoza ingororano zicishirije kugira ngo badatahira Cyamaramba. Ubwo ubutaha tuzareba gutahira Cyamaramba icyo bivuga. Bamwe abagororera inka, abandi imisozi, habura ukukana ibya Macigata. Abyigabirira umuhungu we Nyamuheshera ari we wamuzunguye ku ngoma. Babatware n'abahungu bataha bagononwa kuko batabonye ibya Macigata. Gushaka ibya Macigata ni ukumuranira indonke y'ikirenga, kuririmira utw'abandi. Ngiyi imvano yo gushaka ibya Macigata. Dukomereze kandi tunasoreze kuri iyi nsigamigani igira iti yaruhiye Nyandi. Muze kumenya Nyandi uwo ari we. Uyu mugani baca ngo yaruhiye Nyandi bawuca iyo babonye umuntu wahirimbaniye ikintu kikarenga kikamupfubira, nibwo bavuga ngo yaruhiye Nyandi. Wakomotse kuri Nyandi ya Mashira ya Nkuba ya Sabugabo. Uyu ni umubanda ahasaga umwaka w'1400.
ubwo umwami w'u rwanda yari mibambwe sekarongoro, nawe mashira ari umwami w'induga ngari ya gisari na kibanda, atuye ku kigina cya ndiza ahahoze ari gitarama, no mu kivumu cya nyanza ahahoze ari butare, akaba n'umupfumu rwamwa asigiye na mwishywa we munyanya. yari afite n'abagore benshi barimo uw'ingumba ruharwa, umugore warongowe agasaza ataramenya igicuri cyo kubyara, yitwaga nyirambanza. mashira amaze kubona ko nyirambanza ku ruvi ataramenya igiciro ku mukondo, atumiza mwishywa we munyanya ngo bamuragurire azabone akera ku bibero, mbese akana, dore ko mashira na munyanya bombi bari abapfumu b'impangu. munyanya azashisha itabona. mashira ati nguhamagariye kugira ngo turagurire nyirambanza. munyanya atese turamuragurira mu buryo ki? mashira ati ni ibyerekeye ibyo uzi by'ubugumba bwe. atararekanya ijambo, munyanya aramwanzuranya ati waribagiwe iyo umuraguriza mbere atarasama, none se ko agiye kubyara uramuragurira iki kindi? kandi ati ahubwo iyo uraguriza umwana agiye kubyara, kuko azaba ikiremba kizakura bugubugu kigasiga ubusa nk'uko nyina yaragiye kubusiga. atari ko nayo ubusa nta mbuto izasigara kwa nyirambanza. munyanya ataragusha ijambo, mashira ati kabeshye, nyirambanza ko yasamye akazabyara umwana w'umuhungu uzabyara abana tutazi umubare, bazanzungura ndetse bakanazungura bashiki banjye. ubwo ibyo byose babivugaga bavuye ku muti, mbese mu rwahi aho baragurira. kandi koko nyirambanza yari amaze gusama inda yabyayemo umwana wiswe nyanti. nuko bombi bacutse amagambo yabo bayabika mu nda, ntihagire undi bayabwira. yaje kumenyekana nyuma. ubwo nyirambanza aratwita, arashyira arabyara, abyara umwana w'umuhungu. igihe akiri ku kiriri bataramwita izina, nanone mashira atumira munyanya. ageze aho amujyana ukwe, aramubwira ati ndagira ngo dusubire mu magambo y'uyu mwana wavutse. munyanya atayandi y'iki, ko nakubwiye ko nta mwana urimo. icyakora azaba umushishe akore bugubugu, nako akamaro ke nakubwiye ko ari ntako pe, uretse ibyawe wibeshya ngo azakuzungura. mashira noneho abwira munyanya ati nanjye noneho maze kubyiyumvamo, umwana wanjye afite inenge, ariko aho kuba ikiremba azabe akareremeko, umugabo urangiza vuba yashyikiranye n'umugore, ariko byo nzi insinzi yo kuzabimutsindira. munyanya ati niyihe? mashira ati hagiye kwaduka umugabo uzaturusha ubuhanga, niwe uzaturagurira. ubwo yahanuraga runukamishyo w'umusinga, uyu sekuruza w'abasinga bita bo kwa mushyo, dore ko yaje nyuma y'ababanda. munyanya nawe yungamo ati umwangisha uzaturusha ubuhanga uzajya kumuraguzaho amaze gupfa, kuzasanga se yapfuye uzaraguza nde? kandi mashira abwira munyanya ati umwana wanjye mwise nyanti, nta kindi. barekeraho barataha. nuko boyayo mashira yita umwana w'izina amwita nyanti, abaho ararerwa, aba umushishe akura bugubugu nk'uko munyanya yabihanuye. atangiye kuba ingaragu, koko indagu irazigura ntihera. runukamishyo yaduka mu rwanda aturutse mu ndorwa, azana imbisa mpaharuze, araragura abarwamwa. mashira abimenye atumira munyanya. akigeraho ati sinakubwiye ko hazaza umuhanuzi uturusha akamvurira umwana ubureremeko? munyanya akubita agatwenge ati harya uracyabyita ubureremeko? ati urishunga ni uburemba, kandi n'ibyo wibwira ngo uzajya kuraguza uwo mugabo wadutse nabyo ni ukwishunga. bazakubwirira mu nzira ko yapfuye, ukimirane ugaruke, kandi waruhiye ubusa, maze uwo muruho nawe uzakokame. mu rwanda bajye bagucaho umugani batakikureba, barekeraho. nuko nyanti ararerwa arakura, amaze kuba umusore baramusabira ararongora. amaze kurongora koko aba ikiremba nk'uko munyanya yabihanuye. bibaho bitazwi, bitinze biramenyekana. inkuru iba kimomo ivuga ko mwene mashira yabaye ikiremba. rubanda bamaze kubimenya, munyanya araza abaza mashira ati sinakurishije se? cyo mpigu yanjye. mashira ati ntabwo nayiguha ntavuye kwa runukamishyo. buracyarikora n'ibintu byiza by'ingemu ashyira nzira. acagashije urugendo ahoberana n'abantu bo muri ako karere, ababaza amakuru ya runukamishyo, bati yarapfuye. mashira akimirana agaruka. ageze i nyanza asezerera umukazana we amusubiza iwabo. nyanti asigaraho n'uburemba bwe munyanya yahanuye. mashira rero aruhira nyanti atyo, kuko yamuragurije ataravuka akamusabira ari ikiremba. yajya no kumuraguriza kwa runukamishyo agasanga yarapfuye, agakimirana akaza agasezerera umukazana yashimagaho umugeni muzima. rubanda rero bamaze gushishoza ibyo byose no kuzirikana indagu ya munyanya, babona umuntu wirimbanira ikintu bikamupfubana, bagasanga yararuhiye ubusa, bakagira bati yaruhiye nyanti.
kuruhira nyanti ni ukurushywa n'ikidafite akamaro, mbese ni ukuruhira ubusa. mwakoze kubana nanjye kuri uyu muyoboro jidesi uburyohe bw'imyandiko. nimukore sabusikarayibu, layike, sheya na komenti bigere kuri benshi biyumvira icyanga cy'amagambo. naho ubutaha cawo cawo, tuzareba yatahiye cyamaramba.